Gukurikirana neza iriya mitungo, kuko niryo herezo ryanjye ryiza maze kuko mpa. Ubundi papa, ko ndimo ndakora, ubundi uje nkashaka ibyo nshaka, cyangwa se uretse ngakora. Mpaka twumvikane. Iminota yarangiye baduhaye. Wabikoze mu bwenge, ntujye ubikora uhubutse ukareba ko bidakunda. Tugire umunsi mwiza, sinakubwiye. Ese cyangwa ni uko muba mwatwitayeho nta muntu ari kuvurwa? Kiriya kimwe ngo murimo cyabanga kandi umugore yihutisha mariage vuba vuba. Oh, abane n'uriya ya. Ntabwo wavugaga. Ok, nakubwiraga nyine wa mushinga natekereje ni kwa muganga, ko ari wowe ugomba kuwuhagarara. Na twa tundi wari ufite tukagenda, cyangwa ukaba n'umusazi ugasara. Witekereza rero ko wa Sama yakihutisha mariage, akabana nyine n'uriya mukobwa, bagakora ubukwe, aricyo gisubizo ku buzima bwe. Ahubwo wasanga ari byo byago cyangwa ibibazo ku buzima bwe. Ariko ntabwo ingo zose ari kimwe. Anti, ndabyumva cyane rwose, chéri wanjye. Ntago ingo zose ari kimwe, ariko nta nubwo ingo zose ari nziza, cyane cyane ko umuntu muba mugomba kuzabana ubuzima bwanyu bwose aba ari umuntu uba ugomba kwitondera. Ntabwo ari ukuvuga nyine ngo turakundana, ngo ndabonye bimeze neza, ngo tubanye neza, ngo ubu ngubu ngo reka duhite tubana, kuko ni umuntu uba ugiye kubana nawe ubuzima bwe bwose. Ni umuntu rero ugomba kwitondera, ugashyiramo gushishoza, ukamenya ngo arakara gutya, yivumbura gutya, kumugarura bigenda muri ubu buryo. Kanekereza ko bataragera kuri iyo stage ya nyuma ya nyuma. Wanyereje ifoto si ndiyo nindi? Ahubwo icyo kintu nicyo tugomba kwitaho mbere y'ibindi. Kuribuka ko umunsi nagiriyeho n'uwo wagiriyeyo ni iminsi ibiri itandukanye. I suppose ubika amabanga yanjye nawe, umuntu nk'uriya uba ufunze n'undi udafite icyo upfana nawe. Uri wenda ukaba warusimbuka ukava mu mazi, wambwije ukuri niba uzi iki ku muntu waroze Sana. I can't wait. Okay, babe. I love you. I love you so much. Bye. Oh my God. Tumba. Ese wowe nta nubwo ushobora kuba umuntu kuri telefone, uretse no kumvugisha mbaza ngo maze uzu unsunika unyurira? Ntabwo ushobora wowe gufata intebe ntuyitere mu muryango, ukayitera aho igomba iterwa, gaterwa amabuye, urakaba ayo mabuye. Gashobora kuba. Cyaze reka mbwe wa mukobwa we, uri shitani pe, wambwije ukuri. Mwiza, ntabwo nshobora kwemera ko akomeza gukinwa nk'agapira nk'ininja. Nawe azi umuryango, uzi ngo uri umwana mwiza. Kandi nyama mbona uri umusazi wowe, mbona uri umusazi, mbona warasaze biri sérieux. Kandi nakubwiye ngo ntunyivange muri business, wakagore we. Mubwira kubera ko yari arwaye arembye, mbona nawe byahita bimuhugura, ariko yarakize, bameze neza. Ntutekereze ko uzakomeza gukina n'umutima we gutya. Uyu munsi uraha. Nguzo rwonyine wibwa n'uwo mubana, ugamba urugwa n'uwo mubana. Ntabwo umwanzi aturuka kure. Hey. Bari amahoro, ntacyo, ariko nabubwira bakaza ibyo barimo bihagarike. Abihagarike. Ni iby'ingenzi. Bogana.